Isango dusangiye ibyiza by'iwacu. Muri aho miryango migari y'ubupfura, muvukane n'aho muvuye n'abazamukana nabo, mukavukana n'intwari, mukabyirukana nazo, kandi mukirirwana n'Imana y'u Rwanda. Muraho neza. Nagira ngo mbakeze ku Imana y'u Rwanda, maze nagiye kuvuka mvuka rero nsanga iwacu bashatse yankorera mu mata nk'amavuta. Ababyeyi banjye bakiye mu cyo gihanyo cyo nako bafite amata batavuna imitozo mu ngari maze murengera ngo amateka mazira umunani. Bagiye kunyita banyita neza, maze banyita Mugisha Isaka Mubaraka Isiyaka. Nagira ngo babwire ngo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maze nagira ngo amazi yatembye ageze kure, ayo ni amaha, ayo ni amashyi y'amahamba. Nagira ngo mbwire rubanguzanwa rwa mabuka rutikanga cyo nkunduranga mu ngabo ngaho nzika amahamba, amazi yatembye ageze kure. Maze rero data mwiza, ni njye Mutahira waje urongoye ziriya nka za Kowe Solange, iriya siga isobetse ibisa myiza, abasore bose basorora gusiga amavuta azamunogereza. Imana yashira mu kiganza cya mukuru wanjye. Mutaza kumbona hano mukagira ngo baturanyije n'imwiza kuvuga amazina ya ngenzi zazo, muraza kunyemerera mbanze mbibwire. Ndi nisata nisonga ndiyaminega nigoma ndi ingangare ndikirimiza butaka inda agasore gato gato gafite mu nda nk'ay'imbohe inka b'isafi y'imirindi inama gazabo nacitse icyobo. Njye ndi inombe ntabwo ndi rojyorojyo, ndi inzovu y'umwite ntabwo ndibwa n'ibimene, nijye mugabo ujya akaryoshya akabishinga agasigira nyirwa nimunkomera amashyi menshi. Inka nyamamare ya rugamba, nyina w'imfizi ikaba nyina w'indatirwa abahizi, dore ikizirangira kandagira ibitare bigatutu bikanyura imisozi ibibaya bikanira, abari ku ruhimbi bagasasa amabere ati mubera birori ngiyi iraje ubwo ibyatsi bikururutwe. Niyo muranga wa mugabo rutibatinya yera umubiri bwa cyamamare cy'abahizi cyomera abantu umuhoro nengeye yanyiriye ko wikwije amaraba iyo nkungu ya rudahungana umuheto cy'ukuntu utetese mwiza w'abintama.